n'ubwa mbere umukobwa wa perezida Paul Kagame aririmbwe mu ndirimbo ndetse akanaririmbwa arimo abwirwa uburyo ari mwiza, ndetse uyu muhanzi Rayvanny akoze ibitarakozwe n'undi muhanzi wese hano mu Rwanda. Mu ndirimbo yise u Rwanda ashyizemo abakobwa nyarwanda beza ndetse agenda anabataka. Igitunguye abantu benshi n'uburyo ashyizemo Ange Kagame ndetse na Pamela, aravuga ati ni beza cyane, ni beza cyane, ni amata yigendera. Ni indirimbo yise u Rwanda, ni indirimbo itangiye gukurura attention y'abanyarwanda bitewe n'uburyo uyu muhanzi Rayvanny ayiririmbyemo. Reka mbasegongezemo gato cyane uburyo ibyo yagiye aririmbamo. Yavuze ati Home Empire, Home Empire. Turabashuhuje mwese tubana mu makuru agiye atandukanye avugwa mu myidagaduro. Nongeye mbahaye ikaze uyu munsi ku gatanu, ni weekend. Muze kugira weekend nziza, ariko mwumva n'amakuru aba yiriwe atrendinga hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Amakuru ni menshi cyane, ariko reka mbanze bikaze abakunzi bacu bari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'abanyabwaryo yewe muri Kigali. Tubahaye ikaze, mayikaze aba diaspora badukurikira bari hanze y'u Rwanda ariko bakunda showbiz, bakunda amakuru abagezweho ayiri wa trending yose ndayahuza nkaza nkababwira kugira ngo namwe mugire ibihe byiza. Uyu munsi banze ukore subscribe kubera ko ahangaha niba wahageze ni wabo wa byose, n'amakuru ya showbiz, ibya trendinze, ibyavuzwe ndetse yewe byose nahangaha mugenda mubisanga. Kora subscribe ubundi twibanire. Reka mere ku ndirimbo y'umuhanzi witwa Rayvanny w'umunyatanzania. Uyu ni umuhanzi ucimaka mu gihugu cy'u Rwanda kubera ko ibyo akoze n'amateka. Ni umuhanzi wongeye kuzamura amarangamutima y'abanyarwanda ndetse yerekana ko abanyarwanda dufite ubwiza, ndavuga abakobwa bacu ko bafite ubwiza. Yakoze indirimbo ayita u Rwanda. Ni indirimbo numvishe inshuro zirenze ebyiri bitewe n'amagambo arimo ndetse nabo yaririmbyemo. Byose tugiye kubyitsaho kubera ko mwabantu mwe mvuze yuko uyu muhanzi Rayvanny yongeye guca imaka. Indirimbo yayise u Rwanda, ni indirimbo yakoze yitiriye u Rwanda, ariko agaragazamo abakobwa beza bo mu Rwanda ndetse aranabaririmba ndetse agira ibyo abavugaho mu ndirimbo. Niyo mpamvu nanjye uyu munsi mbigarutseho. Icyanunguye nta kindi, uyu muhanzi Rayvanny yaririmbye umukobwa wa perezida w'u Rwanda Paul Kagame mu ndirimbo ye, ndetse amuririmba amagambo nakita nko kumutomagiza, kumubwira amagambo meza cyane. Iyi ndirimbo reka tuyinjireho neza. Ni indirimbo iri mu bwoko abantu bazi ibintu by'indirimbo ni Afrobeat. Ni indirimbo iri mu bwoko nyine bw'indirimbo nyine zituje ariko zinadundamo gakeya. Ni indirimbo yise Rwanda. Iyi ndirimbo ni indirimbo uyu muhanzi Rayvanny abatamuzi ni umuhanzi ukomeye cyane hariya muri Tanzania kubera ko urebye imbuga ze uburyo zikurikiranwa, afite abafollowers miliyoni 10 kuri Instagram. Urumva neza ko uyu muhanzi Rayvanny atari umuhanzi usanzwe, atari nk'abahanzi bangaba abantu basanzwe. Ni umuhanzi uri international, ariko ibyo yaririmbye mu ndirimbo y'isi Rwanda bitumye abanyarwanda muri rusange bamuzamurira ibyishimo ndetse n'urukundo, kuko atatse u Rwanda ndetse ataka n'abakobwa barwo barugize. Ndamya ko niba atakurimba mu ndirimbo umenye ko udatwika, kubera ko abasitari bose muzi beza abakobwa bo mu Rwanda arabaririmbye ndetse anashyiraho umukobwa mukuru w'igihugu Ange Kagame. Reka mbabwire rero sasa iyi ndirimbo purpose yayo yari iki. Ni indirimbo uburyo nayumvishe ni ukurura attention y'abanyarwanda, ariko araririmbamo ibyo nakita nk'ukuri. Uyu muhanzi Rayvanny ahaye umukoro abahanzi nyarwanda kubera ko n'ubwa mbere tubonye umuhanzi uzwi kandi unakunzwe cyane uririmba abakobwa bacu mu Rwanda, uririmba ubwiza bwabo, ubataka ndetse unabatumagiza mu gihe abi wacu byabananiye.
uyu muhanzi iyi ndirimbo imaze amasaha arenga 8 kuri YouTube, ariko urabona ko rwose yatangiye kwakirwa yatangiye kugira abantu benshi bayikurikira bitewe n'uburyo y'amagambo yashizemo. Ni yasoye audio iri kuri YouTube, ariko ni indirimbo yagarutse ku buranga bw'abanyarwanda ndetse n'ubwiza bwabo. Reka babwire uyu muhanzi abakobwa bo mu Rwanda yabanje kuririmbamo, mubanze mu bumve. Yaririmbye uwitwa Kate Bashabe, aririmba Jolly, aririmba Shadibo, aririmba Naomi Nishimwe, aririmba Yero the Queen, aririmba Ange Kagame umwana wa Perezida Paul Kagame w'u Rwanda, aririmba Pamela, aririmba Butera Knowless, aririmba Uwase Muyango, aririmba Kisetu Kirabo. Urumva ko abakobwa beza bose tuzi mu Rwanda batwika, batrendinga, ndetse n'ababyeyi bose tuzi ko ari beza kandi batwika, uyu muhanzi yaba aririmbye. Ni indirimbo uyumva urumva ko neza arimo aratomagiza, arimo aravuga neza, yibanda ku bakobwa bo mu Rwanda uburyo ari abakobwa beza kandi rwose n'amahanga abibona. Ikintu cyanunguye nta kintu ngiye ku bwanjye n'uburyo uyu Rayvanny yatinyutse akanaririmba umwana wa Perezida Paul Kagame witwa Ange Kagame. Niki yamuririmbyeho? Niyo mpamvu ndahangaho ugira amatsiko ndaza kuhagera. Uyu muhanzi mvuze yuko akoze akantu keza ndetse ahaye umukoro n'abahanzi bose bo muri East Africa, nago nabambeshye, kubera ko indirimbo kuyitegura akayita u Rwanda, akaririmba ndetse n'abanyarwandakazi muri rusange, ni ibintu byiza kandi ubwe bigiye gutuma mu Rwanda agira abafollowers benshi bavuye mu Rwanda bitewe n'uko yaririmbye igihugu cy'u Rwanda. Iyi ndirimbo ndimo ndayumva nkumva nanjye ubwanjye nanze kuyihaga kubera ko uburyo ikozemo, ariko nabo yagiye aririmbamo. Ni indirimbo uyu muhanzi yakoranye n'undi muhanzi nazi neza, ariko icyo nzi ko ni indirimbo ni ya Rayvanny, kandi rwose ni umuhanzi muri Tanzania ukunzwe n'abantu benshi cyane. Kugira ngo wumve neza uburyo uyu muhanzi aremereye muri Tanzania, havuyeho Diamond, hakavaho Alikiba, hakavaho Harmonize, hakavaho bano Bamboso, ari mu bahanzi bandi bakurikiye bakunzwe cyane muri Tanzania. Rero ni indirimbo yazamuye amarangamutima ya benshi cyane. Urumva kuririmba u Rwanda ari muri Tanzania nawe ubwaye byakutungura, nabwo byagutangaza. Ni indirimbo uyu muhanzi yaririmbyemo agenda avuga bamwe mu banyarwandakazi ibyo bakora n'uburyo desi n'uburyo ari beza. Nk'urugero yagize kuwitwa Naomi Ishimwe Naomi, aravuga ati Naomi aseka neza cyane, aravuga ati rwose Naomi aseka neza cyane, aravuga ati Ange Kagame ndetse na Pamela ni beza cyane. Arangije agize kubita avuga ngo Butera Knowless ndetse n'Uwase Muyango, ngo Butera Knowless n'Uwase Muyango ni ababyeyi beza cyane. Arangije ageze kubitwa Yero the Queen na Kisetu Kirabo, aravuga ngo abangaba bangusha mu mutego, barangusha cyane. Urumva uburyo uyu muhanzi yatomaguje abakobwa bacu, akagenda avuga buri wese icyo arusha abandi, ndetse n'umukoro ku banyarwanda ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye. N'ubwa mbere tubonye umuhanzi w'ikindi gihugu aririmba igihugu runaka, noneho akanatomagiza abakigize cyangwa abakobwa bakigize. Bano bahanzi b'ibindi bihugu babonye umukoro cyane, kubera ko niba abahanzi bo hanze babona ubwiza bw'umunyarwandakazi, nuko u Rwanda koko ibivugwa nibyo, dufite abakobwa beza n'amahanga arabibona. Abo ndibaza ni uyu muhanzi inkumi z'iwabo ziraza kuba zabakira niba aririmbye abanyarwandakazi, akabatomagiza, akavuga ibyiza byabo, akavuga uburyo ari beza, akavuga uburyo bagaragara neza, uburyo bakeye, uburyo batwika, akabishyira mu ndirimbo. Abiwabo biraza kugenda gute? Twe dukora showbiz, dukora amakuru bagezweho, niyo mpamvu mwango nze baganirize iyi nkuru namwe tuganire, ariko mujye muri comment mwati se uyu muhanzi koko nagabeshye, ese ninde yibagiwe gushyira mu indirimbo? Nkuko nababwiye neza, uyu ni umuhanzi wafashe abastari bose tuzi mu Rwanda batwika,
ndetse n'abiyubashye bose abashyira mu ndirimbo, arabaririmba, arabatomagiza. Ndavuga ni Rayvanny afashe attention y'abanyarwanda arayikurura kujya naho avuga ati umwana wanjye kwa Perezida Paul Kagame, Ange Kagame ni mwiza cyane, ndetse na Pamela ngo ni beza cyane. Hari agatero yagezeho aravuga ngo ati Yero the Queen na Kirabo Kisetu barangurura cyane, barangusha cyane ku buryo wumva neza ko abastari benshi uyu muhanzi wo mu Rwanda arabakurikira cyane. Uyu muhanzi Rayvanny indirimbo asoye yerekanye yuko inkumi nyinshi zo mu Rwanda azikurikira